vous serez ni déchirement molestade Sigirogo Quescotungana Bushidikie Kipeyatu Amavuri Dora Bafana Ngova Rogeza Vigatina Kakava Nibiza Kubona Ukoba Kunda Bahozi Kipeyabo Kumutima Tinda Weba Tinde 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 Tinda Tinda Weba Tinde ya gatandatu ukwezi kwa karindwi mu mwaka wa 2023 itariki itazavivuye mu mitwe y'abakunzi umupira maguru itariki yohesheje u Rwanda itigiye kuzakina imikino ya nyuma y'igikombe cya 2024 cya Afrika kibihugu ni itariki yahinduye amateka sport mu Rwanda kubw'umwihariko umupira maguru kuva umupira watangiye gukinwa mu gihugu cyacu bwari bubaye ubwa mbere amavubi agera kuri iki gikorwa ibi byabaye nk'ibitungura buri wese yaba umunyarwanda wari utuye mu gihugu imbere wari utuye hanze yarwo yewe abanyamahanga nta wigeze atekereza ku Rwanda bagera kuri intambwe itika amavubi yabonye kujya muri Tunisia ntabwo yabaye yamahirwe barayikoreye abakinnyi bagaragaje ubwitange n'ubushake inzego z'ubutegetsi zirabashigikira zibabonera ibyangombwa byose bari bakeneye abaturage babagaragariza umutima w'urukundo iteka babaga bari inyuma yabo uko niko n'ababyeyi babafatiraga iy'iburyo ijyanye n'amasengesho iyi tike amavubi yabonye yayivanye mu maboko y'ingwe kuva ishyiramo ry'umupira w'amaguru muri Afrika CAF rivaniye itegeko ryari riho aho igihugu gito mu mupira w'amaguru cyabanzaga kigahura n'ikigihangange mu mikino y'ijonjora mbere yo kujya mu matsinda noneho bagashyiraho itegeko ko buri bihugu bizajya bihura mu matsinda batarinze kujya mu mikino y'ijonjora u Rwanda rwaje gutombora Ubugande na Ghana mu itsinda rya 13 muri iri tsinda hagombaga kuvamwo ikipe imwe niyo yagombaga kuzajya mu mikino ya nyuma y'igikombe cya Afrika kibihugu abakurikiranira hafi iby'umupira w'amaguru bose bahagagana amahirwe yo kuzaba aya mbere Ubugande mwanya kabiri u Rwanda urwa nyuma inzira ya mbere y'amavubi mu gushakisha itike yo kuzajya muri Tunisia yabaye Akra tariki 13 ukwezi kwa 10 mwaka wa 2022 amavubi yakinye n'igihangange Ghana gifite ibikombe 4 bya Afrika amavubi icyo gihe atindwa 4 atinda 2 abakunzi bayo bati nta mateka ya Ghana agikomeza abasore amavubi bagaruka i Kigali nubwo bari baratsinzwe icyo bishimiye nuko aribo babanje gutaha izamu rya Black Stars kugeza aha u Rwanda nta nota rwari rufite abagande bitewe n'igitego bari baratsinze Ghana i Kampala bari bafite amanota 3 bazaga ku mwanya wa 2 Ghana ku mwanya wa 1 nayo yari ifite amanota 3 gusa yarushaga Ubugande umubare w'ibitego byinshi yari zigamye umukino wa 2 w'amajonjora niwahuje u Rwanda n'igihugu cy'abaturanyi b'amajyaruguru ni ukuvuga Ubugande tariki 30 z'ukwezi kwa 3 mwaka wa 2023 uwo mukino ntibwo wari uteganijwe Uganda Cranes imanuka i Kigali mu byishimo n'imbyino izikwije kuvana amanota 3 ku ikipe yari yaratsinze uruhe n'urw'ibitego 5 ku busa muri 98 mu mikino y'ijonjora yo gushakisha itike yo kuzajya mu gikombe cya Afrika cyabaye mu mwaka wa 2022 muri Nigeria no muri Ghana
kibuga abashitsi barasatira urwanda rwirinda ko barutsinde igitego umukino urangira ari ubusa ku busa uko kunganya byatumye Uganda Cranes yagateganyo ibi ya mbere n'amanota 4 Black Stars ya kabiri n'amanota 3 amavuba ya nyuma ni nota 1 umukino wa gatatu ikipe y'igihugu amavubi yerekeje urugendo ni Kampala no mukino abantu bose bari baravanye ha maso abenshi babonaga ku Rwanda giye kurangiza umuhango bati ibitarashobokeye mu rugo bizashobokera hanze icyakora muririmbye umwe uwo yamaze ati nta kidashoboka tariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2023 ibwo uwo mukino wari uteganijwe kibuga cy'Inambore ibihumbi 43 y'abagande byari byakubise byuzura Mandela National Stadium bose bari bavuye mu ngo zabo bizeye intsinzi uwo mukino wahuje Uganda Cranes n'Amavubi waranzwemo ubushamirane umukino ukagenda uhagarara abakinnyi bakarwana biviramo gatete Jimmy gukomereka ku mutwe nyirabayazana w'ibi byose ni abagande bari bikanze mu izamu ry'Amavubi ko harimo ibirozi nkuko byari byaragenze mu mukino ubanza abagande iwabo barasatiriye ariko badatsinda abo mu wa kabiri b'ikipe y'u Rwanda bihagararaho ab'imbere baje kwiha umugono abo mu wa kabiri ba Uganda Cranes gatete Jimmy wari wakomeretse ku mutwe aba batsinze igitego ni igitego cy'abakintege stade irakonja bemera gutakaza amanota 3 mu rugo batahana agahinda iyo nkuru nziza yari imaze gusakara u Rwanda rwose uko bayikurikiranaga isegonda ku yindi kuri radio Rwanda abatuye mu rwa mukuru biha imihanda ya Kigali babyira intsinzi abasore amavubi barara bagarutse Kigali ngo bishimane n'ababo mu kibuga cy'indege bakiranwa ibyishimo bitagira uko bingana intsinzi yari ihagije kuko yari ikiri inzira amavubi igana muri Tunisia gana nicyo kiraro cyonyine cyari gisigaye ngo Rwanda go rwambuke no muri Tunisia iyi intsinzi y'u Rwanda i Kampala yatumye abanyarwanda batangira kugira icyizere nta kindi bari bakivuga usibye ijambo byose birashoboka sinzi turayizeye ntabwo tuzatsi ndabyishishaga igitego kimwe kubusa ikipe y'igihugu muri iki gihe ihagaze neza cyane icyo nyitekerezaho ikora neza irakora neza kandi tugomba gutsindaga nibyo byo niba hano iwacu uko twakinye na Ghana hariya muri Ghana hano iwacu dushobora kugira icyizere cyose cyo kuba twakoramo iri akipe ya Ghana rwose intsinzi kuri Ghana turayifite Ghana hano tugomba kuzayitsinda byanze bikunze igihugu ihagaze neza mu byatweretse iri Kampala yitwaye neza mu bintu tutari dutekereje ani igihugu gifite amateka akomeye mu mupira nubwo ifite amateka akomeye muri kino gihe u Rwanda narwo rurimo ruritwara neza kugira tubashe kujya muri Kane muri Tunisia
giye konekereza kabisa n'ukuri mbona yitwara muri iki gihe nabo n'insizi tifite gana ndayize ni ikipe ikomeye cyane cyane turusha n'abakinnyi bakomeye bakina hanze ariko kubera ko dukinira iwacu ndumva twaba dufite amahirwe wenda ko twabona n'igitego na kimwe kubusa kubera dukinira iwacu ndumva mfite iki ugereranyije n'amakipe y'igihugu twagiye dutunga biragaragara ko muri iki gihe dufite ikipe y'igihugu igerageza kubihagaze neza bitewe na n'abana bamaze kumenyerana urebye abana b'abanyarwanda barimo bamaze kumenyerana bamaze igihe bakorana imyitozo ku buryo iyo ushyizemo andi maraso macye ashobora gushyiramo ibintu bishya icyizere cyo gutsinda cyane cyane ko turi iwacu match y'ubutaha bishobora kuba byoroshye Gana itari yarashoboye gutsinda ubugane mu rugo mukino wo kwishura yaje Kigali yariteguye pe ifite abakinnyi bayo bakina ku mugabane w'i Burayi nk'aba Samuel Kifur n'abagenzi be umunsi nyirizina uragera ubwo ni itariki 6 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka wa 2023 Stade Amahoro yari yakubise iruzura nubwo Gana yari yarazanye abakinnyi bayo babahanga ibyabujije abasore amavubi gukina umukino mwiza kandi usukuye igihe cyiza cyaje kugera rutahizamu Gatete Jimmy abashyizemo igitego n'umutwe abari kuri Stade National Amahoro bamera nk'abageze muri paradiso Icyo gitego cya Gatete Jimmy nicyo cyahesheje u Rwanda itike yo kuzajya muri Tunisia Ibyari inzozi bibaye ibaye ukuri buri munyarwanda wese muri iryo joro arara mu byishimo ngira ngo twaraye twasaraye cya mbere urareba abantu barabyinnye bararirimba barishima baravuga mbega izi n'inzozi mbega birabaye koko gusobanura urya munsi biravunye kuko ni umunsi warimo emosiyo cyane burya emosiyo burya ntabwo zikunda gusobanurwa ariko mu magambo mu cyavuga ko hari ibyishimo birenze kuko twaravuze ngo natwe u Rwanda umupira wo mu Rwanda nibura abantu bazavuga ngo dore cya gihugu nacyo kirahari kandi ntabwo cyahaje cyasezereye agahugu gatoya cyasezereye igihangange kimaze gutwara
iki gikombe cyakane inshuro nyi cyasezereye Gana ibyo byishimo rero wari warakurikiye ubuse yumvaga yishima ntabwo ari nkuko twajyaga gusezera Tanzania cyangwa Mauritania cyangwa Malawi cyangwa Zimbabwe kuba twarasezereye Gana uri umuntu wese wageraga kukumva urandishishe uti mbega ibi nibyo ibyo byishimo ari singiye gusa ni ku banyarwanda bose bari barakurikiranye umupira kuva mbere kuko yunganiye abantu benshi bumvaga ari ibintu bidashoboka ariko kuri jyewe ni ibintu nari niteze ko bizaba niko nabivuga ariko kubera ko nabitekerezaga none byaranabaye nishimishije cyane yari byinshi ntabwo sigigenye nahubwo hari nabishimye kundusha kurusha ari nagiye watsinze kiriya gitego umva none niho ngaruse kuri jyewe ko nanjye byanshimishije cyane sinzi ukuntu nabisobanura byari birenze keso wendo wambona icyo giye sinzi rimuze kuganira na Jimmy Gatete niba kundaga ku mikizere cyuko ira equipe dushobora kuyikuramo cyangwa namwe mwarabyiboneye byo yadukoreye natwe ubwacu abakinnyi yaradushimishije cyane kuba yarabashe gutsinda kera gitego nkuko mwayibonye abanyarwanda benshi barishimye ibyishimo byari byinshi sinabona ukuntu nabivuga Iyo nkuru ku Rwanda rwari ruhiritse igihangange mu mupira w'amaguru nkagana isi yose yarayimenye abanyamahanga batangira kujya baza mu Rwanda baje kureba icyo gihugu cyahinduye amateka mu mupira w'amaguru muribuka mu mukino wahuje u Rwanda na Namibia itangazamakuru ryo hanze uko ryangana Intsinzi y'u Rwanda yatumye rurya mu rundi rutonde rw'ibihugu 16 byagombaga gukina imikino ya nyuma y'igikombe cya 24 cya Afrika cy'ibihugu. Tinda, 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 t